Ariko ma ikiganiro cyose tuba turi kuganiraho iyo uzanyemo ibintu bijyanye na papa inzoka yo mu nderoga kandi ntabwo mbishaka kuva kera wanze kumumbwira ubundi papa ndamufite cyangwa nawe uri ndabizi ko utabasha gusubiza kuko uba ufite intimba ku mutima udashaka kuvuga kandi iyo mpamvu ugiyewe ngiye kuzaneka kandi nzacukumbura nzimenyera amakuru y'ibijyanye n'umuryango. Amahoro muri gurupe murakomeye ko mutavuga n'amahoro amahoro muri gurupe kandi urebe ikigende ku mwaba ariko ntabwo mutabana we yewe iyo babonye ufite isuku usha amafaranga barayagwa ariko nyine urupfa umwanda nawe baragukata ura nugerageza ukazinduka usa neza nyine urabona ukuntu mbanza nsa neza nawe nyine urabona ko usa neza ariko nyine buri munsi umushahara wawe uzamura kwezi kubanza kuza nyine nanjye nicyo ndi kubwira uyu nguyu reka tubanze dukore ukwezi kubanze ariko mane hano iduze hari umutima wanjye wabasha kutuza say you again because always you are in my mind. I think we are. You are one. Oh, do you remember me? But you have to know. It's no one change my mind to think on you. I will so happy to be meeting with you again. It's true. Zanezerwa ninongera kukubona nagukunze nyikubona nuko utabizi aho uri hose ube amahoro. Say you again because always you are mine. But think we are. You are one. No, do you remember me? But you have to know. Hello, it's no one change my mind to think on you. I will so happy to be me too with you again. It's true. wanyuzeho ndi mu marira ngirango
ndabonekewe guhera izo saha umutima wange hora ukunyishyuza nifuza umusumwe kuzongera kukubona Imana nimba yumva gusenga kwange izongera